Ni njyewe urya ibiryo by'ahangaha hose. Kupfuye kare none. Njya he? None se wowe urihora? Ubu wari uje kurya. Ndagiye ahubwo. Ndabura ahubwo nimba hari icyasigaye cyangwa nimba ubimaze igihe. Ubundi uranzeho cyangwa ubu mbona ngenda ubu. Nkata 50 ubizi neza ko mpemba 20. Ubwo ku kwezi niwe uzampemba nyine. Njye nguhemba? 30,000 byuzuza 50, sibyo? Banza ubwire ati cishizamo gato. Ndakubita wowe bose, wowe jewe kire umwicanyi wa daje atari. Ariko Kararuta. muri iyi minsi mfite imyaku. Wayibonye, wabibonye. Ngaho ureke. Igipangu cya bose ntabwo nagikora, ubwo rero bazi ko nsinziriye. Bose, ni wowe? Harya shanga uri umunyarwenya? Wapi boss, nabikoga nyine muri segonderi. None ko wabikomereje hano iwanjye? Wapi boss, uko bireba se hari kamera cyangwa mikoro iri Nanjye kubona? ndibaza impamvu nta kamera iri hano, ariko ukaba ukomeje gukinira komedi mu gipangu cyanjye. Wapi boss, niko gatotsi kari kantwaye. Ngaho ibaze niba agatotsi kagutwara, ubwo umujura wakinjira hano yatwara ibingana iki? Arewe, umujura yakwiba ahangaha, naramukubise ndamuvunagura, ubu ngubu arabarizwa muri CH. Iyo uvuga ubwo bugambo na televiziyo yanjye baruka gutwara unshima mu Ariko bwonko. boss, reka manza nkubaze, ntukisuzuguye. Muri iyi viziyo uko ubizi hari umujyi utunze televiziyo ya Kirombo? Televiziyo ya Kiroma ntabwo nayiguze amafaranga se? Ikindi kandi nanjye wiyibishije. Ngo? Ninjye wiyibisha kuko yaragusebyaga. Ngukase amafaranga yayo. Boss, ntabwo wabinkora, igura angahe se? 50. Ase boss, ugura urankata 50 ubizi neza ko mpemba 20. Ubwo ku kwezi niwe uzampemba nyine. Njye nguhemba? 30,000 byuzuza 50, sibyo? Ase boss, uretse kubeshya, iriya televiziyo yari imaze kuba inyuma, cyakora cyo nakubeshya yari isigajemo inyama. Ntacyo bitwaye, ahubwo takisha. Arewe, kunkata amafaranga ntanayahembwa ukwezi kwabunyije. Wakwica nkanakwirukana se wambwa, sinongere kugusanga no ku gipangu cyanjye. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Akira agafuka kawe, ndabona imyenda yo wazanye yambaye, acira ahita wihuta. Boss, ntabwo wabinkora kuko aho mutinda ndetse ntabwo riva. Ubuse ndazibandwa nzerekezayo koko? Wa muvuna muheto ngo ni Asadu ntabwo yanyishyuye, kandi namuhaye umuceri, ibishyimbo, amateke. Amateke yo nari mbeshyeye boss. Ngende sha. Izere yuko nawe wakwiye nk'ibiro 5 by'akawunga. By'iki se sha? By'umuceri. Bigenda bite? Nyamvera, ubwo se ubutambwire yuko uje amaramasa? Ahubwo ndabona umaze nk'igihe uhaza, ahubwo wowe ndabona ibondo ijigo ryaraje, urutwe rumeze neza. Kadogo karimo se? Kadogo wowe? Nyamvera, agaswingigire noneho umukari wanira agaswingigire. Ndimo ndavuga akadogo uri ngandi urupangu. Urinjira ibiro 5. Ubu se urabona iyi baga n'abanyizaniye iki? Nimba yarimutse, nimba yarimukiye aha ngaha. Kadogo! Kumbe. Iki se? Amaze kubwira bingahe sha? Itonde ariko, itonde we, ntuzi uko mfata ibyo. Uranyaka ibiro natari nanahagera. Cyangwa uzi ko kuba muri iyi Kigali ari imikino. Bisaba kuba waracanye ku maso. Ukarya ibyawe, ukarya n'iby'abandi. Bizaguhitana. Eh? Ko bizaguhitana. Ndabona nta gahunda ufite, ahubwo reka nishomokere wangu. Ubwo niba bawukaraza ubufiriti, bakagukaraga amakaroni, bakagukaraga ibishyimbo, bakagukaraga ibiki byose, ukaba umaze guhaha, ukaba utangiye kundegerwaho njyewe, ubundi uranzi. Ese uruwahesha? Hariya ku mihanda ingero uharwa bavuze. Uri ruharwa. Umukunzi w'ibiryo. Ko upfuye kare? Ni njyewe urya ibiryo by'ahangaha hose. Ko upfuye kare none? Njya he? Abone se wowe urihora. Uba wari uje kurya. Ndagiye ahubwo ndabura, ahubwo nimba hari icyasigaye cyangwa nimba ubimaze ubundi uranzeho, cyangwa ubu mbona ngiye gukuru. Njye bita kobu, nakurya bufi. Meze bite se sha? Ni fresh. Amakuru yawe? Ni meza. Meze neza? Fresh fresh, meze neza fresh n'amavuta. Kuvuta amagambo menshi se kandi? Ari amagambo menshi, boss. Ahubwo nari nzi ko hari adukuru nari mfite muri iyi minsi. Ngo ufite, ngo urimo urashaka umukozi. Ngo wakurindiye igipangu. Mbaza ariko ngo wabitorejwe mbanza. Wabitorejwe he se sha? Umva, ngewe mu Burusiya, mu Buyapani, mutipa bita Tiger Shroff uramuzi? Uwo nguwo yari sister, yari musaza wanjye wa kintu. Noneho ikirenzeho, ngera kubita nkica bya binyamaswa uba wumva bya kobura by'iki byose byose, naza agafata ahita nicegeye, man, urumva se ahita vuba vuba. Kunde basaba kundinda, uzandinda wanyishe sha. Ntabwo nakwinda, ahubwo n'umurambo wawe nawe imva nayirinda. Banza ubwire ati cishizamo gato, ndakubita nica wowe bosi, wowe yewe kire umwicanyi wa daje atari Ariko kararuta. muri iyi minsi mfite imyaku. Wayibonye, wabibonye? Ngaho rekera nabe. Isazi. Rekera nabibonye. Uhembwa ngahe? Uhembwa ngahe? Si 2 miliyoni zonyine se? 2 miliyoni. Jyana uzaze na nyoko. Yalla. Akumiro ni umusuzi w'ingona pe.